Haleluya, turanezerewe kongera kandi kubona uyu mwanya wo kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ni iby'agaciro kandi tubaye ikaze. Rero turaza gusoma ijambo ry'Imana muri Tito igice cya 2 umurongo wa 6 kugera ku wa 8. Haravuga ngo abasore nabo ubihanangirize utyo kugira ngo mu byo bakora byose bajye bashyira mu gaciro. Nawe witangeho urugero rw'ibikorwa byiza mu kwigisha abantu, wiyubahe. Ibyo ubabwira bibe bishyitse kandi bitagabanyutse, kugira ngo abaturwanya bamware babure ikibi batuvugaho. Reka twongere dusubiremo urwandiko Pawulo yandikiye Tito, ni igice cya 2 umurongo wa 6 kugera ku wa 8. Ijambo ry'Imana riravuze ngo, turi gusoma muri Bibiliya ijambo ry'Imana. Haravuga ngo abasore nabo ubihanangirize utyo kugira ngo mu byo bakora byose bajye bashyira mu gaciro. Nawe witangeho urugero rw'ibikorwa byiza mu kwigisha abantu, ubindakemwa kandi wiyubahe. Ibyo babwira bibe bishyitse kandi bitagabanya, babure ikibi batuvugaho. Reka dusome no muri Bibiliya y'Ikinyarwanda, ni hahandi ni muri Tito, urwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya 2 ku murongo wa 6 kugera ku wa 8. Haravuze ngo n'abasore ni ukubahugure kudashayisha, wiyerekane muri byose nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, kandi mu inyigisha ryawe ugaragaze uko uboneye, udapfa gutera warasa. Ijambo ryawe ribe rizima ritariho umugayo, kugira ngo umuntu uri mu ruhande rw'ababisha amware atabonye ikibi yakuvugaho. Nakire neza ijambo ry'Imana. Iri jambo ryanejeje cyane kabisa, riratugaragaza uko abakristo muri iki gihe dukwiriye kuba tumeze. Amen. Ese ni gute dukwiriye twebwe kuba tumeze nk'abakristo? Hari ahandi irindi jambo nkunda gusoma cyane rinezeza, riba muri Yohana igice cya 15 umurongo wa 8. Hazavuga ngo ibi nibyo data twifuzaho, nuko twera imbuto nyinshi twarangiza tukavuga ubutumwa. Amen. Ntabwo ari uko tuvuga ubutumwa mbere yo kwera imbuto, ahubwo nuko tubanza kwera imbuto tukabona kuvuga ubutumwa. Rero n'ahangaha usomye neza, ahangaha havuze ngo ku bice cya 7 umurongo wa 7 havuze ngo kugira ngo mu byo mukora byose mujye mushyira mu gaciro. Nawe witangeho urugero rw'ibikorwa byawe byiza. Rero twebwe tugomba kuba intangarugero mu byo dukora byose. Hari imyitwarire dukwiriye kugaragaza. Imyitwarire yacu ikwiriye kuba itandukanye n'iy'abantu bari ahangaha hanze batarakizwa. Amen. Kuko kugira ngo buriya abantu babashe gukizwa, ni uko bagomba kureba imbuto zacu. Ese twebwe twagiye mu by'agakiza, twagiye mu makanisa, ni iki turusha abo hanze? Icyo tubarusha rero nicyo kizotuma batwiyungaho bakaza bagakizwa. Ariko nibabona twese tumeze kimwe, bakabona twese dukora kimwe, bakabona nta tandukaniro, bakabona imyitwarire yanje niyo myitwarire yawe, ndetse bakabona ahubwo bo bitwara neza kukurusha, nta kintu rero gishobora kuba cyatuma baza. Kandi Bibiliya ivuga ngo icyatumye ngusiga ikireti ni ukugira usigara ukiretura ibitarakirizwa. Ni ukuvuga ngo icyatumye twebwe kuba tukiriho, kuba twarahawe agakiza, ni ukugira ngo n'abandi batarakabona
twebwe tubabera inzira yo kugira ako gakiza. Amen. Rero kugira ngo kaboneke nuko twebwe tugomba kugaragaza imyitwarire yacu ikaba imyitwarire myiza, imyitwarire yubahisha Imana. Ukomeje hano ku murongo wa 8 aravuga ngo ibyo ubabwira bibe bishitse kandi bitagabanyitse, kugira ngo abaturwanya bamware babure ikibi batuvugaho. Rero nizo ugomba kubabwira, bigomba kuba ari ibintu bishitse bigaragara fatika. Amen. Kubwira umuntu ngo uri umukiranutsi ni byiza, ariko nyuma yo kumubwira hari ibindi ugomba kumubwira. Ugomba no kumwereka ibikorwa bigaragaza yuko uri umukiranutsi, ukamubwira ibintu bishitse, ukamubwira ibintu bifatika bigaragaza ko uri umukiranutsi, imyitwarire yawe. Nibyo bizotuma tubasha guhindura abantu benshi bari hano hanze bakira neza ijambo ry'Imana. Niba umaze gukurikira iyi video ukaba wifuza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ndagira ngo usubiremo aya magambo: Mwami Yesu, ngwino mu buzima bwanjye, umbere umwami, umbere umukiza w'ubugingo bwanjye. Ndakwihaye kugira ngo umpindure, kandi ubugingo bwanjye bube mu maboko yawe. Wandike izina ryanjye mu gitabo cy'ubugingo, bisibe mu gitabo cy'urupfu. Mu izina rya Yesu Kristo nambaje, amen. Nyuma yo gukora iyo commitment, ndagira ngo uze kwandika, kohereza amazina yawe kuri iyi namba iri hasi, turaza kugufasha.